Moral Unesa, estive a pandemia, trova sujo, a moeira de mise, tu na via Unesa, qui io sul piano, e a Jolie TV Show, moeira di mise, grango, uriwese, aze bukanda, subscribe, tarai kanda, tawamaze kubitanda kubishima. Aha, ushaka kuganira n'umuvandimwe araza kutwibwira hanyuma tuze gukomeza ikiganiro. Twakwegereje umuvandimwe kuri Jolie TV Show. Urakoze cyane kuduha ikaze. Nawe abasha kwibwira abantu badukurikiye. Murakoze. Amazina nitwa Jolie Uwase. Ndi umubyeyi cyangwa se ndi umumama w'abana bane barimo impanga, mbese mbyaye gatatu ariko mfite n'impanga. So, mfite umugabo umwe nkuko nari mvuze ngo abana bane. Ndibaza ko ari ibyo. Wow, urakoze cyane na felicitation kuba ufite abana b'impanga. Merci. Ni byiza cyane, Imana iguhe umugisha cyane. Amen, amen. Hanyuma twifuje kuganira nawe ku ijambo rimwe cyangwa se abiri, kandi ikiganiro uko biri kose turifuza ko watuganiriza uko ubyumva. Kukubaza hanyuma ubwire uko ubyumva. Ikibazo kiragira kiti ko abantu bacu batuye muri Afurika bavuga ko iyo tugeze ino tutabavugisha ndetse tutabitaba ndetse ntitunasubize n'amamesaje yabo. Wewe Jolie, ubyumva ute? Murakoze kuri icyo kibazo. Nimba ncyumvishije neza, uravuze te abantu twasize imiryango twasize muri Afurika, iyo tugeze mu mahanga mu bihugu nyine bitandukanye tubreminga ko tutaza tubavugisha, tutaza dusubiza ama message yabo cyangwa se ngo tubahamagare nyine, mbese baratubura mu yandi magambo. Uko njewe mbyumva ntabwo ari ko kuri. Ati impamvu kwamaze kwirema mu mutwe yuko na umuntu uri muri Afurika iyo akwandikiye akaguha message bite ni sawa. Bamwe muri twe njewe mu ndabivuga mu bice bibiri. Igice cya mbere hari aho nshigikira abari muri Afurika, ikindi gice ngarukira abari hano muri Amerika. Ni gute? Hari igihe umuntu akwandikira muri Afurika, tuvuge nk'ubu nyine ni nka saa saba za ninjoro, akwandikiye mesaje saa saba za ninjoro uraryamye, iwe ni mu gitondo ni saa moya za mu gitondo. Igihe uje kubyukira saa tatu saa yine, iwe araba ari iyindi saa kenda y'undi munsi kera bwije. Mu gihe utaramusubiza ntuko ibyuka, urabizi ntuko kwa mubyuka ngo ubyukire ku mamesaje ya telefone aba ari menshi. Kanje ku giti cyanje ndi umubyeyi, ngomba kubyuka ngakora inshingano z'umubyeyi, mfite abana ngomba kwitaho, ngomba gutekera, ngomba guheza nyine ibyo bashaka, ibyo bangomba. Mu gihe ntirukiye kuri telefone ngo mbanze nsoma ama message, umuntu yandikirwa n'abantu benshi kugira ngo ubanze usome ayo ma message ngo usubize buri umwe wese, utabona uwo mwanya bwira Aba yiyongereye yani. n'uwundi, kandi si umwe kukwandikira, ni benshi bakamavuga ngo ntaza asubiza ama message, kandi kumusubije haciye nk'umunsi umwe. Kandi uwaruka amasaha yacu no muri Afurika aratandukanye. Kera kama yumva muri wa mwanya ko wamwirengagije, nyine mbese wamusuzuguye, utashatse gusubiza mesaje zine. Hakaba n'abandi bavuga ko iyo adashobora kukwandikira agutegaho, ngo bantu bo muri Amerika ngo njewe ngo sinyobuhamagara ngo cyangwa nyobandikira mesaje, natampamagara simuhamagara, wamuhamagara ngo yewe ngo mwaratwanze. Ese iryo jambo twabanze gute? Utavugije umuntu bisobanura kumwanga, ntabwo aricyo bisobanura. Uwo ni njewe, uko mbyumva. Hari igihe ni nka kurya umuntu yabaga mu Rwanda undi akaba mu Burundi cyangwa akaba muri Congo, imyaka icumi ntiyaga zishira, mutavugisha. twabaye mu nkambi imyaka icumi,
kwa dufite abo tuvukana amaraso amwe gutya imyaka 10 irashira kana message yabite kandi twari twangana nabo ariko kera kwera ko umuntu ari America ari Australia ari Canada ukwezi kumwe kuza gushira ngo bari abaracyatuvugisha ngo bagiye ngo barahinduka ngo barahi twahindutse turi babandi kandi turabakunda namwe muradukunda ese ndaguciye mu ijambo bari yabavuga ngo ngo twanoye imiti niba ibinini je wanta imiti namwoye ntayo muri oye mbazaduhiye marari yo kuturinda kugira ngo tuze dushike salama ta miti ikindi namwe abantu muri hano muri Amerika tubuka zo n'umuntu agukwandikiye cyangwa guhamagaye bamutekereza ngo ni ifaranga arabazabigira ko nguyu nawe ngo aho yatangiriye ngo nikanshaka abakeneye kukuramutsa siko kuri abakeneye kuguha mwiriwe mwaramutse abana bameze gute none ariko nabo bagira ingeso umuntu aza kwandikira aho muri Afurika none bite wahita wabona message ukambwira ngo ni sawa akagura ngo murakomeye ukambwira ati yego ngo yewe ngo uko dukenye umunsi wa mbere yabonye nimero yawe ubwo ngo yewe ngo ni ukuri ngo unyohereza ni dolari 10 ngo 20 erega natwarige duzihura hano buzima ni nka burya okay simvuga ngo buzima ni nka burya bwo muri Afurika kuko kwebwe wo kena amafaranga ariko ntiwo kena ibiryo cyane cyane ntiwo kwambura nyine uko bigenze kakujya kuri wacu muzukuri ariko hari gena ko tubura amafaranga ugasanga ufite nk'amadolari 5 kuri konti birahaba amadolari 10 20 benuko ariko umuntu nico gituma ndagira ngo atazabasubirizaho kera umuntu aza kwandika message ya mbere ya kabiri ni ifaranga akaba n'abandi bakwandikira nyine akeneye kumenya amakuru yanyu nuko mumeze rero abantu bari muri Afurika mukaza mwumva ko niwandikira umuntu ubwiye kumusaba oyaye ni ukuramukanya bisanzwe kandi namwe ntabwo tuba tubanze mubyukuri mugende muzokuremwe kandi ko kuvuga ngo ko batwanze umuntu atava kwita wewe ngo ko watwanze ni iki ngo kandi ngo ukiri hano nguzikundu ngo wari umwira wanje nguzikundu ngo wari umwana mwiza ni wa wundi sinyahindutse twese ntawahindutse twahinduye location okay ni twari deplace gatoya ni kuko va i Burundi ukimukira nkibukava cyangwa ukibukira muri Kenya mwebwe ntawe muvuga neza bamara imyaka 5 mutaravugana ko mutazamuvuga ngo barabanga abo muri Amerika nabo babanze gusa munsubize muri komantera aho hantu ntabwo twanze umuntu n'umwe kutavugana se umutima mubi nta mutima mubi ni imyanya n'amasaha atandukanye twebwe ubunyine turi saa saba za ninjoro cyangwa saa 8 namwe mbere saa 2 za mu gitondo ukubunyine ndamara nyama njyana siko kuri namwe ukumwe muri n'iposho cyangwa se muri n'inga natwe turi n'iposho kera umunsi amasaha yamwe yabusha n'imwe yagiye kubera tudahujije kumva ko umuntu yakwirengagije akwiyore ariko muri abacu turabakunda mbega we turabakunda abantu tuvukana mwese ndabakunda umva muba aha muba ku mutima wanje uwo nza mvugisha mwese muko hapa kwa roho kotandukanwa n'ibihe murabizi ko ibihe biza bitandukanye abavukana siko kuri ibihe bitandukanye abantu umwe akagendeye undi akaje ariko turacyari babandi turacyabakunda nangwe turabizi ko mudukunda ndagira ngo ngisubije neza ya urakoze cyane hanyuma ni iyihe nama wagira abantu batuye hano muri Amerika bafite amatelefone y'abavandimwe bari muri Afurika batekereza ko ari amafaranga basabwa igira kabiri ni iyihe nama wagira abari muri Afurika batekereza kuba bahamagara umuntu ari uko bakeneye ubufasha hari icyo wari ukomojeho uravuga ngo hari abo mwari inshuti kandi mwaganiraga neza ariko umaze kugera hano wamara nk'ukwezi mutavuganye akama kubwira ngo waranyanze warahindutse ngo waramwanze rero ndifuza ko wagenera inama abo bantu bombi murakoze cyane
inama nagira abantu batuye hano muri Amerika. Iyo umuntu abahamagaye nyine bagatinda kwitaba cyangwa se bitabiraho. Cya mbere hari igihe uba waraye mu kazi. Hano amaskejo tugira amasaha gukora 28 kuri 28. Hari abakora mu gitondo kugeza saa 10, hari abakora saa 10 za nimugoroba kugeza saa 4, hari abatangira na saa 4 z'ijoro kugeza mu gitondo. Hano 24 hours umuntu wese abakora. Hari igihe uhamagara umuntu ari mu kazi, wowe ntuzi schedule ziyo, ntuzi amasaha akorera, ukumva ko yakwirengagije kandi ugahora umuhamagara. Njyewe hari umuntu ngira aza mpamagara buri munsi saa sita za nijoro, kandi nyine mbese niko nyine. Iwe urumva ahamagara bukeye ntazi amasaha ya hano, ahora mpamagara. Iyo bukeye iriya muri Afurika size aza mpamagara buri munsi, kandi naramubwiye ati ayo masaha twebwe ni saa sita za nijoro, nanjye mba nduhutse. None urumva nk'uyo mpamagara icyumweru kimwe bibiri kamwitabzega ntiyabifu kikaba ikibazo. Rero ku bantu batuye hano, mugerageze muzoza musobanurira abantu banyu, mubwiye ati njyewe aya masaha nza mboneka, nza nkora mu gitondo gatanu nimugoroba, cyangwa nza nkora nimugoroba mu gitondo saa yine saa tanu nkaba nyaruhutse, ari buzoza umpamagara tugira amasaha, mugire sikejo nawe amasaha azoza guhamagara, ntibapfe guhamagara isaha ishakiye zose, kugira ngo ejo n'ejo bundi mutazagipfa. Abo ni abari muri Amerika. Abari muri Afurika nabo mwaraduhahamuye kubera gusaba ifaranga. Kubera ko ntawuzuhamagara iminsi ibiri atagusabye uwa gatatu uzuba ifaranga. Kubera kuduhamagarira amafaranga dusigaye twikanga, tumenye ugusaba n'utagusaba. Ukaba ugateye ngo noneho ni ifaranga. Ukamara nyine ukabona umuntu araguhamagaye, uyu muntu washaka iki? Ariko twese mu by'ukuri muzamutwumvira imbabazi natwe. Hari igihe nyine biba biri nta mwanya ufite, uri busy, izo mpamvu zigatuma mutavugana. Ariko nta muntu uba wanze wundi. Abantu mutekereza bo muri Afurika ko tubima amafaranga, ntabwo tuba tuyibima pe. Ni nka kwa kundi sibyo ko umuntu yaturaga mu nkambi. Nzoza ntanga umufano kubera ko ariyo navuye njyewe, ko umuntu yabaga atuye mu Rwanda mufana afite ubushobozi, ariko ugasanga afite akazi n'umugore we afite akazi, akamara imyaka itanu atarabohereza 5,000 z'abanyarwanda, siko kuri? Kandi afite ubushobozi, afite n'amazu yiwe, afite n'ibindi n'ibindi n'ibindi, ariko ga Amerika gayaje karataka kabisa. So abantu twese koroherezanya. Hari n'abantu wohereza amafaranga bakayajya nabi, bari hanze bazi ko tuja kuyasoroma kubita, bakohereza amadolari ijana angaya, amadolari ijana musigaye mugana n'amafaranga ari mukuri, bivuze ukuri kw'Imana turara muri kampani, ibaze ayi wewe, bivuze ukuri ngo musigaye mugana amafaranga ngutwo ngo nanje 50,000 ngo ntizikiri ifaranga ubunyi ngo nanjyanye yabona ngo 50,000 ngo yabona 300,000 z'amarundi mushakira ubucuruzi mu Burundi, harambwiye ngo idorari ijana ngo ni 600,000 nyohagura umuzungu. Ni ukuri. So ni ukuri, mugende mworoherezanye ku bantu bacu, turakundana nta kibazo, nta mutima mubi, nta n'uburyarya buhari, uko ni ukuri. Koreka kuvugana kubera schedule n'ibihe n'amasaha n'imiruho yindi, ariko namwe nimuza muzobibona. Umuntu wese njye ndamusabira kuzaza muri ibi bihugu kugira ngo abone ko atawo mwirengagije. So nuko mbashije kubisubiza nyine bisero nuko mbyumva. Ya urakoze cyane. Akabazo ka nyuma k'amatsiko ni nako turangirizaho. Se ibonye nk'umuntu wo muri Afurika inyero nshasha zitanditse izina ziragutelefona kuri WhatsApp, niki gihita kiza bwa mbere muri wowe ubitekereza kuzita? Iyo mbonye nimero zishasha zigirira amatsiko, kubera ko simba nzi uwo muntu uwo ari we cya mbere, hari igihe iyo mpamagara ari umufamiliye wagize ikibazo runaka
hari igihe iyo mpamagara yari inshuti yanjye twari tuziranye kera kubera ibihe tugatandukana agashaka inimero zanjye cyangwa se akaba ari umuntu nyine tunavukana cyangwa se tuziranye wahinduye nimero contact agashanga kunyapdatinga mpeza nimero ye nimero zishasha zo ndazitaba pe ndazitaba cyangwa nabona nyine ahantu ushobora kuba hari igihe baguhamagara uri nko mu ma appointment uri mu kazi uramwandikira ati mpa message aho ndi sinshobora kwitaba iza message tuvuganire kuri message cyangwa nimba ari na audio aho ushobora kuboneka nyine mbese kugira ngo tuvugane ariko nimero zishaje nje ndazitaba pe kuko simba nzi uwo ari we urakoze cyane ikiganiro cyacu kibaye gicumbikiye aha ubwo n'ubutaha tuzongera tugaruke mu kindi kiganiro murakoze cyane reka tubashishikarize nanone gukora subscribe kuri Jolie TV Show kugira ngo tumuteze imbere umudamu wihaye kwikorera muri ubu buryo murakoze rero.